Ndamutse mpfuye, Yego. najya mu ijuru, kandi ukomeze kumuha umugisha, kandi twese natwe duhe umugisha, nawe ukurikiye kino kiganiro ubahe umugisha. Yego. Yes, shalom shalom, ni MD Dieudonné, ni ambassador w'urubyiruko, ni kuri Urban Gospel TV. Turi hano ku muhanda, murabizi ko ndi inshuti y'urubyiruko. Duhuye n'umujene hano ku muhanda, ari mu kazi cyane, agiye kutwibwira. Turi kumwe nande? Manirakiza Jean Pierre. Jean Pierre, Jean Pierre, aha tugusanze ni he? Aha ngaha bahita ku Munyinya. Ku Munyinya. Jean Pierre, ukora iki? Nimba atari ibanga. Njyewe ntwara igare. Utwara igare. Yes, Jean Pierre, ngiye kubaza utubazo tubiri. Sibyo? Eh. Nk'ubu uramutse upfuye, ntabwo mbikwifurije, wajya hehe? Ndamutse mpfuye, Yego. najya mu ijuru. Wajya mu ijuru. Ni iki kikwemeza ko ijuru warijyamo? Hmm? Reba abantu kuri kamera, ni iki kikwemeza ko ijuru warijyamo? Kinyemeza ko ijuru narijyamo nuko nzi ko rihari. Wari hari gusa se batuma urijyamo utarikoreye? Kandi twebwe bariremeye. Nimwe bariremeye, ariko rifite condition yo kurijyamo. Condition se? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi. So, ijuru ni ugupfa kurijyamo gutya gusa? Wowe ntabwo nzi ko ukajyamo. kujya ujyamo gusa nyine. Imana niyo ibizi. Imana niyo ibizi. Aha, akandi kabazo ka kabiri. Mu ndirimbo zihimbaza Imana, harimo indirimbo zigezweho zihimbaza Imana, hari R&B, hip hop, dance. Izo ndirimbo ujya uzumva? Hanyuma nkunda kumva indirimbo yo kubagenzi ijyaho nkazumva nkumva ni nziza nyine. Ni nziza. None se hari indirimbo y'Imana waba uzi kuririmba? Naba mbeshya. Dushyireho gatoya, byibuze gatoya numve. None se waba imyaka ufite waba utarumva indirimbo zihimbaza Imana? Hmm? Njya nzumva ariko. Turirimbiraho gato gato gato. Zihimbaza Imana. Gatoya byibuze. Usengera he basi? Usengera he? Ntabwo gusenga. Ntabwo uheruka gusenga, nta n'indirimbo n'imwe uzi. Guhera uyu munsi rero utangire ujya gusenga, Imana izakugirira neza, sibyo? Ariko njya nkunda kubikora rimwe na Ukunda rimwe. kubikora? Nkunda kubikora. None se ubwo ntabwo ujya wumva naho bari kuririmba byibuze nawe akantu gato? Wanjye mbikora ni njyenyine. Uri wenyine? Ngaho ijisho ushyireho gakeya gato. Nsenge? Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo rwose, ndagutegereje, egera hano, ndagutegereje. Dushirireho twumve. Ushaka ngo nsengere? Nta kibazo, nushaka undambikeho ikiganza unsengere. Ushaka undambikeho ikiganza unsengere. Okay, tumusengere. Yego. Uwiteka Imana yacu, twongeye gushima kuba duhuye n'uyu mujene, turakwingiza ngo ukomeze umufashe mu byo arimo gukora, kandi umurinde imitego ya Sekibi, kandi ukomeze kumuha umugisha, kandi twese natwe duhe umugisha, nawe ukurikiye kino kiganiro ubahe umugisha. Yego. Amen. Amen. Ajya batubwiye ko yitwa nde? Manirakiza Jean Pierre. Jean Pierre, Imana iguhe umugisha kandi ikomeze igushyigikire. Urakoze cyane. Bakunzi ba Urban Gospel Show, Urban Gospel TV, iki ni ikiganiro cyanyu cy'urubyiruko, tubera ku muhanda kugira ngo tugere ku rubyiruko rwose aho ruri, kugira ngo tuganire ibyubaka ubugingo bwacu. Murakoze cyane, mukore subscribe, ni kuri Urban Gospel TV. Yes. Yes.